we ariko Yesu araryoha. Yesu ni mwiza. Yesu nashimwe. Nubwo nari mfite ayo madorari nta munezero nari mfite. Nubwo nari mfite ayo madorari nari indushye. Nari nkeneye Yesu kugira ngo azanduhure. Mumumere icyubahiro yaranduhuye. Ngo umuntu ahemerwe ibyo yakoze. Haleluya. Imana ishimwe. Birababaje biteye n'agahinda. Umuntu kumuririmbira Imana ukaba uri umusambanyi. Birababaje biteye agahinda. Kuba uri mu itorero ry'Imana uri umurozi. Birababaje kuba uri mu itorero ry'Imana uri umusambanyi. Birababaje. Rezi iyi meseji. Nigeze njya ku musozi gusenga. Imana irangije irambwira ngo kubera iki mumusora. Ndayibwira se Mana twagukosoye gute. Irangije irambwira ngo reba amatwi yawe. Njya kukurema se nagutoboye amatwi. Yesu ashimwe. Amaboko ndayamanika nsaba Imana icyubahiro. Irangije irambwira ngo kubera iki ndimo umuntu yirabura yarangiza asaka akihindura umuzungu. Nananiwe kuba namuhindura namurema nkamugira umuntu. Bararongoraga amazu yari ahari. Ubudende ujye i Yerusalemu musahure ibintu byose byo mu nzu y'Imana mubizane mubishyire mu bubiko bw'Imana yanjye. Arangije avuga ngo muzatoranya abana b'abasore. Icya mbere b'abahanga. Icya kabiri b'abanyabwenge. Icya gatatu bajijutse. Ntabwo Imana igikorana n'ijiji. Abantu b'injiji bafinina. Abantu b'injiji batazi iyo bava n'iyo bajya. Mwari muzi yuko bavuga butumwa babwiriza ubutumwa mu kwera kw'Imana. Abanyamasengesho musenge ariko musengera mu kwera kw'iki? Ese kuko wambwira ngo uri umunyamasengesho urajya ku musozi ngo urajya guhirika mwene se uramuhirika se niba mushyize ku ntebe? Ubwo ko ni ukwera. Urahaguruka ufashe transport yawe ugiye ikanyarira. Ugiye guhirika pasiteri runaka cyangwa mushumba runaka cyangwa mwarimu runaka. Uramuhirika se niba mushyize. Irembo rya TV. Irembo rya TV. Yesu ashimwe cyane. Ndabifuriza yuko uyu mwaka Yesu yabafata. Haleluya. Tuzi igihe tumaze ariko ntago tuzi igihe dushigaje. Uyu munsi waje imbere y'Imana gusenga. Waje gushaka kugirirwa neza n'Imana. Waje gushaka imbabazi z'Imana. Ariko mbere y'ibyo byose ukeneye yuko Yesu agufata. Yamara kugufata akagukomeza. Hari abantu badakomejwe n'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko dukeneye imbaraga z'Imana, imbabazi z'Imana. Dukeneye Imana, dukeneye Yesu yuko aza akadufata. Akagufata mu mivugire yawe, akagufata mu myambarire, akagufata mu mirire, akagufata mu migendere. Imana y'amahoro itugirire neza. Uyu muririmbyi aramfata. Yesu ashimwe. Ngewe Yesu yaramfashe. Ese buriya muragira ngo Yesu ntiyadufashe muri COVID? Muri lockdown Yesu Kristo yadufashe. Yesu ashimwe cyane. Abo Yesu atarafashe mwabonye uko byabagendekeye. Up to now. Baracyari aho Satani yabatsikamiye. Yesu ashimwe. Haleluya. Dukeneye rero ko Yesu adufata. Agahora adufata iteka rwose. Ni ukuri mu gitondo akadufata. Nijoro akadufata. Turi muri bisi akadufata. Turi kuri moto akadufata. Dutetse akadufata. Twoza ibyombo akadufata. Turi mu muhanda tugenda akadufata. Mugeze kumukenyi tugira abantu bavuye hano bakagera hari inyuma. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko dukeneye Yesu ko adufata muri ibi bihe biruhije abagenzi. Muri ibi bihe, muri uru rugendo turimo rutujyana mu gihugu cyo mu ijuru. Dukeneye Yesu ko adufata. Kuko ibyatuma Yesu atadufata birahari. Ariko dukeneye ko Yesu adufata. Yamara kudufata akadukomeza.
Yesu nashimwe. Haleluya. Iyo wakomejwe n'Imana na gutukana. Iyo wakomejwe n'Imana n'utongana. Iyo wakomejwe n'Imana na gucimanza. Iyo wakomejwe n'Imana na gujya mu bintu by'amagambo. Yesu ashimwe. Yewe rero Yesu yaramfashe. Yataza kumfata hanjye akabaye hari bagira. Yesu ashimwe. Nari umugore w'umwibone complete ranoso. Mumbabarire. Nari umugore w'umwibone ku buryo narinzi yuko ntazapfa. Nari umugore Imana yagiriye neza imeneza amafaranga. Nari umugore mwiza nanjye aziko ndi mwiza. Nakandagira isi nkafunga ipantaro nkafunga ikibuno. Ariko Yesu arambwira ati nzakurindira mu byaha ariko nzagufata. Yesu ashimwe. Haleluya. Yesu aramfata. Abaturanyi banjye ntabwo najyaga mbasuhuza, nta muntu nasuhuzaga. Nari mfite ubwibone buteye isesemi, niko nabivuga. Najya no kubona igiceri cy'ijana Uwiteka yavivuye. Yesu ashimwe. Arangije arambwira ati rero ngiye kugufata Yesu nashimwe. Yesu aramfata. Kiza. Haleluya. Nubwo mubona mpagaze imbere yanyu, Yesu yaramfashe. Arambwira ati rwose ndagufashe ndagushaka vayo. Yesu nashimwe. Yarazi yuko mu gihe nk'iki mwe kurangarira binjira, please. Mwe kurangarira binjira. Yarazi ko mu gihe nk'iki nzaba ndi igikoresho cy'umumaro. Yesu nashimwe. Arangije aramfata. Ayiwe, ariko Yesu araryoha. Yesu ni mwiza. Yesu nashimwe. Nubwo nari mfite aya madorari nta munezero nari mfite. Nubwo nari mfite aya madorari narindushye. Nari nkeneye Yesu kugira ngo azanduhure. Mumumere icyubahiro yaranduhuye. Iyo ataza kumfata nakabaye mfite abana 60 ngira ngo muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ariko yaramfashe. Mfite abana 5 b'abahungu n'umukobwa umwe. Umugabo wanjye yaguye ku rugamba. Ariko Yesu aramfata. Ni umugabo w'abapfakazi. Sibyo? Ndabifuriza ko Yesu agira gute. Jean Paul agiye kumfasha dusome ijambo ry'Imana ikinyarwanda cyanjye n'igikeya. Hanyuma dusome ijambo ry'Imana. Ariko uyu munsi uva ahangaha, wowe wiyinire wisuzume, ni wowe wiyizi bataguhanuye, umutima wawe uraguhanurira, umenye nimba Yesu agufashe cyangwa atagufashe. Uyu munsi umubwire ngo Yesu Kristo arashaka ko uyu munsi ufata kandi wamara kumfata ukankomeza. Si byo se? Baravuga bagiye mu bapfumu mu gaceceka. Ntushobora no guca bugufi imbere y'Imana ngo usabe Imana imbabazi. Ahubwo waje kumva ubuhanuzi buzakugeza ku gisi, mu ijuru. Reka mbasabe rero. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yishimira imbabazi kuruta iki? Kandi kumvira biruta iki? Ndasaba uko mutatanye mwegerane kugira ngo twumve neza ijambo ry'Imana. Ndabona izi ntebe zanyu mwese ari ukwegama, abumva imigongo ifite ikibazo muri bwegame. Mwegerane kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Umuvugabutumwa wa mbere yabivuze numva ntimubyumve. Ntabwo mubyumvise. Hanyuma tugiye gusoma ijambo ry'Imana
biri mu gitabo cyo kubara ibice 20 ku murongo wa 7 tugeze 12 hanyuma twongere dusome mu gitabo cyo kubara 27:14 dusoreze muri Petero urwandiko rwanditswe na Petero wa mbere ibice 2 ku murongo waho wa 9 ndumva ari ayo magambo Imana ashize ku mutima wanjye kugira ngo tubashe kuganira neza ijambo ry'Imana kubara ibice 27:12 reka dusome mu izina rya Yesu haranditse ngo Uwiteka abwira Mose ati inda yangu ni wowe na Aroni mwene so muteranye iteraniro mbwire igitare mu maso yabo kivusha amazi yacu ubakururire amazi muri icyo gitare abari ku iteraniro n'amatungo yaryo amazi yo kunywa Mose yandiyo nkoni ayikuye imbere y'Uwiteka uko yamutegetse Mose na Aroni bateraniriza iteraniro imbere y'icyo gitare Mose arababwira ati nimwumve mwabagome mwe muri iki gitare twabakuriyemo amazi Mose amanika ukuboko akubita icyo gitare inkoni ye 2 kivusha amazi menshi iteraniro riranywa ryuhira n'amatungo yaryo Uwiteka abwira Mose na Aroni ati kuko mutanyizeye ngo mwerekanire kwera kwanjye mu maso y'Abisiraheli ntimuzajyana iri teraniro mu gihugu bahaye ayo niyo mazi y'imariba kuko Abisiraheli batonganije Uwiteka akerekanira muri bo kwera kwe ameze ya n'ubundi mu gitabo cyo kubara 27:14 27:14 dusome mu izina rya Yesu haranditse ngo kuko mwagomereye itegeko ryanjye mu butayu bwa Zini ubwiteraniro ryitonganyaga ntimwerekanire kwera kwanjye ku mazi mu maso yaryo ayo niyo mazi y'Imeriba y'i Kadeshi yo mu butayu bwa Zini Mose abwira Uwiteka ati Uwiteka Imana y'imyuka y'abafite umubiri byose bose atoranya umuntu wo gutwara iteraniro rekera aho ngaho urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero ibice 2 ku murongo waho wa 9 mbere rwanditse na Petero ibice 2 ku murongo waho wa 9 haranditse ngo ariko mwebwa muri ubwoko bwatoranyijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu Imana yarose kugira ngo mwamaze ishimwe ry'abahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo w'itangaza kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'Imana kera ntimwari akababarirwa ariko none mwari wabariwe amen mwakire neza ijambo ry'Imana dushimiye Imana Bibiliya zanyu hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana Yesu ashimwe hanyuma rero natumwe ku bantu batajya bagaragaza kwera kw'Imana Yesu ashimwe dusomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo kubara ibice byawo 20 ku murongo wa 7 kugeza 12 aya ni amateka y'ubwoko bwa Israeli ubwo bavaga mu gihugu cya Egypti barimo kujya mu gihugu cy'iki gisezerano Yesu nashimwe cyane aba bantu bari bashorewe na Mose Mose uyu nguyu amateka ye ngira ngo murayazi Mose ajya kuvuka umwami wa Egypti yari yarashyizeho itegeko kugira ngo abana b'abahungu nibavuka bazajya babanika Yesu ashimwe cyane ariko Imana yari izi yuko azayikorera hanyuma barangije Aroni na Mose bakura ubwoko bwa Israeli mu gihugu cya Egypti barabazana babambutse inyanja itukura Uwiteka bambutse inyanja itukura arabatwara abageza mu gihugu abageza mu butayu bwa Zina barahaba bashaka ibyo kurya arabagaburira Uwiteka arabagaburira
Yesu nashimwe cyane. Nta kintu bigeze baburira mu butayu Uwiteka yarahabarindiye, ariko ngo igihe kigeze bicwa n'inyota. Yesu nashimwe cyane. Babura amazi yo kunywa, amatungo yabo abura amazi yo kunywa, batangira kwivovotera Mose na Aroni nk'uko nawe ujya wivovota. Haleluya. Mwihangarire umwana urira, nyina namuhoze, n'ibidashoboka mujyane hanze abanza muhendahende. Yesu ashimwe cyane. Arangije rero, barangije barivovota, bivovotera Mose, baravuga ngo niki cyatumye dukura mu gihugu cya Egiputi ukatuzana muri ubu butayu tukaza kuhapfira n'amatungo yacu? Mbese muri Egiputi nta mva zabagayo? Yesu ashimwe. Uwiteka ngo arangije abwira Mose na Aroni, aramubwira ngo fata inkoni yawe uce imbere y'ubwoko bwanjye, nurangiza ugende ubwire igitare ukibwira kivemo amazi. Ntabwo Uwiteka yigeze abwira Mose ngo agende kubita igitare, aramubwira ngo ugende ubwire igitare kivemo amazi, nk'uko nawe kuri Isaya ashaka kukubwira ngo bwira kiriya gikuta kivemo amazi. Yaya magambo y'Imana turimo kwiga aravuga ngo kumvira Imana. Barangije barahaguruka, ntabwo bigeze bumvira Imana, ahubwo bakoze ibyo kwihimbaza no kwishimisha. Mose abaca imbere arabashorera, baragenda. Bageze ku gitare yabanje kubabwira amagambo mabi cyane, arababwira ngo mwabagome. Kabiri arababwira ngo iki gitare twakibakuriramo amazi. Imana ishimwe. Hanyuma barangije, arangije ngo afate inkoni akubita kabiri ku gitare kivamo amazi, amatungo Abisirayeli baranywa, n'amatungo agira gute aranywa. Yesu ashimwe. Ariko ntabwo bigeze bagaragaza kwera kw'iki, ntabwo bigeze bagaragaza kwera kw'Imana. Mu gice cyaho gikurikiraho Imana yarababwiye ngo kubera ko mutumviye itegeko ryanjye. Iki gihe ntabwo abantu bashaka kumvira Imana, abantu ntibashaka kugaragaza kwera kw'Imana. Yesu ashimwe. Aburahamu ajya kuva mu gihugu cy'iwabo muri Uriya wa Karudayo, Uwiteka yaraje aramubwira ngo Aburahamu haguruka mu gihugu cy'iwanyu, mu gihugu cyahe mu gihugu cya Uri, aramubwira ngo usige so na nyoko, hanyuma ugende zakwereka igihugu zakujyana. Yumvira iki? Arahaguruka agira gute? Afata inzira aragenda. Yesu ashimwe. Haleluya. Saduraka na Mishaka na Abedenego bumviye Imana, bamaze kugera ku mwami Nebukadinezari mu gihugu cy'i Babuloni, baravuga bati ntabwo twakwiyandurisha ibyo kwiga by'imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Hanyuma navuga kwera kw'Imana, naje kubabwira kwera kw'Imana. Yesu ashimwe. Imana yacu nihimbazwe. Niba Imana yera ikeneye yuko twera, twamara kwera tugakora ibyo kwera. Haleluya. Ese itorero usengeramo bimeze bite? Urera? Yesu ashimwe. Mu kazi ukora ugaragaza kwera kw'Imana, mu mudugudu utuyemo ugaragaza kwera kw'Imana. Mu muhanda aho ugenda ugaragaza kwera kw'Imana. Yesu nashimwe. Haleluya. Amasezerano, kandi icyo gihugu Uwiteka yababwiraga ni igihugu cy'i Kanani. Ariko kuva Yesu Kristo agarutse, twebwe igihugu twasezeranyijwe ni igihugu cyo mu ijuru. Icyo gihugu uzakigeramo utagaragaza kwera kw'Imana. Haleluya. Amavuta wisiga agaragaza kwera kw'Imana. Kwera kw'Imana.
ibyo kurya n'ibyo n'ibyumwa bigaragaza kwera kw'Imana. Mugaragaza kwera kw'Imana. Uburiri uryamamo bwawe wowe wiguriye amafaranga yawe n'amatora n'amashuka n'uburangiti ugaragaza kwera kw'Imana. Nikubwiye nibyo uvuga. Yikubwiye ngo haguruka ugende mwarimu, ugende ubwire mwarimu ko agiye gupfa, uragenda ukamubwira ngo Imana yambwiye ngo ugiye gupfa, cyangwa uramubwira ngo mpa amafaranga kugira ngo mpire iby'Imana ivuze. Imana y'amahoro itugirire neza, kandi Imana y'amahoro iturengere, Imana y'amahoro idutabare, kandi Imana y'amahoro itwambike imbaraga. Yesu ashimwe. Kutumvira Imana ntiwabasha kugaragaza kwera kwayo. Icyambere ni uko wabanza kumvira Imana, wamara kumvira Imana ukagaragaza kwera. Mu cyacumi ugaragaza kwera kw'Imana. Imana iturengere kandi dutabare. Mu bapagani utuye uturanye nabo, ugaragaza kwera kw'Imana. Amagambo wirirwa uvuga agaragaza kwera kw'Imana. Imana irashaka ko tugaragaza kwera kwayo. Imana yabantumyeho ngo mbabwire ngo mugaragaze kwera kwayo. Igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo umwana w'umuntu yerekanwe. Igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo umuntu ahemerwe ibyo yakoze. Haleluya! Imana ishimwe. Birababaje biteye n'agahinda umuntu kuburirimbira Imana ukaba uri umusambanyi. Birababaje biteye agahinda kuba uri mu itorero ry'Imana uri umurozi. Birababaje kuba uri mu itorero ry'Imana uri umusambanyi. Birababaje. Birirwa muca imanza wagira ngo mwigiye ku ntebe yo kwigwa ubucamanza. Iyo ucimanza uragira ngo ugaragaje kwera kw'Imana. Iyo ucimanza uba ugaragaje kwera kw'Imana. Imana irashaka ko tugaragaza kwera kwayo. Yesu ashimwe. Imana imaze kubwira Aroni na Mose ikababwira ngo kubera yuko mutanyumviye ntimugaragaze kwera kwanjye, kiriya gihugu cy'amasezerano ntabwo muzakigeramo. Niba mujya musoma Bibiliya, ni uko Imana irangije ibwira Mose, iramubwira ngo niyurire umusozi ajyane na Aroni n'umuhungu wa Aroni, agenda amwambura imyambaro y'ubutambyi ayambika umuhungu we. Kandi imbere y'iteraniro niko byagenze. Imana ishimwe. Haleluya. Amose nawe Uwiteka arangije amwereka igihugu, arakimwitegereza cyose, aramubwira ati hariya n'aha n'aha n'aha, ariko ntabwo hariyo uzagerayo kubera yuko batagaragaje. Yesu ashimwe cyane. Imana itugirire neza. Imana itwambike imbaraga zo kugaragaza kwera kw'Imana. Amagambo uvuga agaragaze kwera kw'Imana. Icyo Imana ishaka, tugomba kwitandukanya. Pawulo yandikiye neza ab'itorero ry'i Roma, igice cyayo cya 12 ku murongo waho wa mbere kugeza ku wa gatatu, arababwira ati nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byarabishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwacu gukwiriye, ngo kandi mutishushanya nk'ab'iki gihe. Ariko turishushanya ngo tuhinduke rwose tugize imitima mishya. Guhinduka byananiye abarokore. Ubwo se niba utukana n'umupagana agatukana utandukanye?
niba wisiga mukorogo n'umupagana kisiga mukorogo mutandukanye. Yesu ashimwe. Ndagira ngo mbahereze iyi message. Nigeze njya ku musozi gusenga, Imana irangije irambwira ngo kubera iki mukosora. Nayibwira semana twagukoseye gute. Irangije irambwira ngo reba amatwi yawe, yakukurema se nagutoboye amatwi. Yesu ashimwe. Amaboko ndayamanika nsaba Imana icyubahiro. Irangije irambwira ngo kubera iki ndemo umuntu yirabura arangiza asaka akihindura umuzungu. Nanone iyo kuba namuhindura namurema nkamugira umuzungu cyangwa nkamugira inzobe. Mbabarire. Yesu ashimwe. Tugaragaze kwera kw'iki, twe kwishushanya nk'abiki, duhinduke rwose, tugize imitima mishya. Twumvira iki? Twumvira Imana. Imana ishaka abantu bayumvira. Niba Imana ikubwiye ngo iki kireke, kireke. Yesu ashimwe. Kandi ubwo ni umugenzi ujya mu gihugu cyo mu ijuru. Imana ihabwa icyubahiro. Twakomejwe turabwira ngo turi ubwoko bwera, turi abatambyi. Yesu Kristo nashimwe. Ngo turi abantu Imana yagize gute, yemwe yirongeye. Yesu Kristo nta kindi cyamuzanye ku isi. Ntabwo yaje kuduha amazu, kuko Yesu Kristo ajya kuza mu isi abantu bararongorwaga, bararongoraga, amazu yari ahari, ubutunzi bwo mu isi bwose bwari buhari. Icyamuzanye ni ukuza kukurokora nanjye. Yamara kuturokora akaduhereza iki? Akaduhereza ubugingo. Nari mwabona hari umuntu utabaga muhambara amafaranga. Njye nigeze mbona muramu wanjye yapfuye ari umukire cyane, ari umudogiteri, amaze gupfa bamuhambara amafaranga mu mwaka wa 97. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana nihabwe icyubahiro. Imana nihimbazwe. Mureke dukorere Imana nk'abantu bazapesha. Niba ushaka gukizwa ukizwe, niba udashaka gukizwa ujye mu muhanda kabisa. Abantu bavuge ngo cyakora runaka ni umusinzi completely. Abantu bareke kuza mu nzu y'Imana baje gusebya Imana, baje gutukisha izina ry'Uwiteka. Kizwa. Imana ishaka ko dukizwa cyangwa tugire gute? Tubireke. Kwera gutambikiza. Kwera kugira gute? Niba uri umuhanuzi, uhanura uko utegetswe. Uhanure mu kwera kw'Imana. Niba uri umubwiriza butumwa, bwiriza mu kwera kw'Imana. Ubwiriza iby'umwuka wera w'Imana yagize gute? Yakubwiye. Niba uri umuririmbyi, ririmba uko umwuka wera yagutegetse. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana y'amahoro itugirire neza. Tugaragaze kwera kw'Imana. Imana irashaka ko tugaragaza kwera kw'Imana. Abaririmbyi muririmbire mu kwera kw'Imana. Abayobozi ba gahunda bayoborere mu kwera kw'Imana. Abavuga butumwa babwiriza ubutumwa mu kwera kw'Imana. Abanyamasengesho musenge, musenge ariko musengera mu kwera kw'iki? Ese kuko wambwira ngo uri umunyamasengesho, urajya ku musozi ngo urajya guhirika mwene se, uramuhirika se niba mushyize ku ntebe? Ubwo uko ni ukwera. Urahaguruka ufashe transport yawe ugiye i Kanyari, ngo ugiye guhirika pasiteri runaka cyangwa mushumba runaka cyangwa mwarimu runaka. Uramuhirika se niba wamushyize kuri uwo murimo? Ku Imana ariyo yamwimitse ikamugirira icyizere, ikamwimika. Wowe ufite uburenganzira ki ku muntu wasizwe wasutsweho n'Imana n'amavuta? Amashyari, inzangano, amatiku, amagambo, ibyo nibyo byuzuye mu bantu. Ariko buriya njya mbaza abantu ngo ubundi buriya turava he turagera? Uzi ikintu kimbabaza? Ni uko usanga abantu bapfa iby'uyu mugabo waduhamagaye. Nta mushahara uhembwa buri kwezi uretse Uwiteka wenyine. Niwe ujya uduhemba. Ariko ugasanga abantu bananiwe kumvikana. Yesu ashimwe. Ugasanga abantu ntabwo barimo guhuza. Hari abantu bamwe bari mu itorero babujije abandi kwinjira.
kwinjira ugasanga mu mudugudu utuyemo ejo bundi hari umuntu wahamagaye arambaza atari kumubaza runaka ni umurokore buri arakijijwe umupagani umukozi w'imana uriya cyangwa umukozi wa satani bamurumva urugero abantu bagezeho abantu bagenda batukisha izina ry'Uwiteka bafite akaga Yesu ashimwe cyane Imana y'amahoro itugirire neza kandi Imana y'amahoro igire gute imbabazi z'Imana zigire gute Aroni na Mose barangije Aroni yaguye ku musozi nta nubwo ijambo ry'Imana ritubwira ko baranacukuye ngo bamuhambe oya yaguye kuri uwo musozi bamaze kumwambura ikanzu y'ubutambyi Yesu ashimwe cyane hanyuma Amose nawe ntabwo yigeze agera mu gihugu cy'iki cy'isezerano cy'i Kanani ntabwo yigeze agikandagiza ibirenge bye ijambo ry'Imana riratubwira ngo na bugingo n'ubu ngubu nta muntu uzimba ya Mose ahiri Yesu ashimwe cyane Imana yacu nihabwa icyubahiro banze kwerekana kwera kw'Imana banga kumvira Imana Yesu nashimwe cyane kandi buriya bwoko ahantu bari babugejeje kuri kandi nawe ufite ibirimo kuguca intege ufite ibintu birimo kuguca intege birimo kukwereka yuko nta nzira birimo kukwereka yuko bimeze gutya Yesu ashimwe cyane haleluya ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa ngo kandi intwarane zibugishamo ikiremwa imbaraga ni ugukiranuka Yesu ashimwe imbaraga ni ukugira gute ni ugukiranuka Imana ishaka abantu b'abahanga mu byayo Imana ishaka abantu bafite ubwenge hehe mu byayo Nebukadinezari ajya gufata abana b'abasore akabajyana mu gihugu cy'i Babuloni ni ukuvuga ngo umwami Nebukadinezari yatumye inkone ye arayibwira ngo ugende ujye i Yerusalemu usahure ibintu byose byo mu nzu y'Imana mubizane ubishyire mu bubiko bw'Imana bw'Imana yanjye arangije avuga ngo muzatoranye abana b'abasore icya mbere b'abahanga icya kabiri b'abanyabwenge icya gatatu bajijutse ntabwo Imana igikorana n'ijiji bafinina abantu b'injiji batazi iyo bava n'iyo bajya mwari muzi yuko hari abantu baba mu nzu y'Imana batazi Imana umwaka ugashira uwa kabiri ugashira uwa gatatu ugashira ukazarinda upfa utaramenya Imana murumva bitababaje Yesu ashimwe n'inzoka bari mu butayu hanyuma Uwiteka nyiringabo Imana akabwira Mose ngo baza inzoka uyicure mu cyuma nurangiza uyimanike hanyuma umwisirayeli wese uzajya uribwa n'inzoka akayireba hazajya akira mwarimuzike bishatse kuvuga se Yesu ashimwe Yesu impamvu yamanitswe ku musaraba ni ukugira ngo buri muntu wese uzajya umureba hakire kuvugana n'umuntu utajya ugaragaza kwera kw'Imana ukaza hano uri umurokore wo mu rusengero witwa ngo uri umwadeperi warangiza ukajya mu bapfu ugakeza abami babiri ese ubwo ugaragaje kwera kw'Imana hari umugabo atuye hari Nyamirambo amaze iminsi yararwaye ariko ikintu cyantangaje ejo ni ukubona abantu b'imana byari b'imana bamubwira ngo ubuze ubwenge imana iraguha ubwo mucinguka ubuze ubwenge imana igira gute abantu bafatira ijambo ry'imana bakaricurika bakarivuga uko ritari bakaricurika kandi ntabwo ariko bigize gute ntabwo ariko biri imana irashaka ko tugaragaza kwera kwayo kuragera hanze kwareba umuntu wabonye mu rusengero cyangwa ukareba umuntu wabwiriza umuvugabutumwa ukibaza ngo ariko koko uyu
y'Imana. Mwari muzi yuko dusigaye tubwiriza ubutumwa bwiza abapagani bakatubwira ngo ntabwo twajya mu barokore. Haleluya. Umugabo umwe yigeze ambwira n'umuntu w'umuyobozi hano muri iki gihugu arangije arambwira ngo urabizima kiriya ni karame, badashaka kugukuraho icyororo. Cyororo se ndinka, ndihene se, ndintama. Arambwira ngo ndashaka kugukuraho icyororo, ndashaka kubanza kugutera inda, namara kugutera inda nkakubakira etaje. Urumva Satani? Yesu ashimwe. Ariko Yesu Kristo ashoje amasengesho y'iminsi 40, umwanzi ngo yamusanze mu butayu aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana fata aya mabuye uhindure imitsi mugira gute. Ariko arangije aramubwira ngo handitswe ngo umukristo utagenda utagenda ntabwo handitswe ngo uri umukristo. Sikiro namushubije aramubwira ngo Yesu Kristo ajya kugenda yasize abwiye abigishwa be, arababwira ngo ndagiye ariko simbasize mwenyine, nzaboherereza umufasha ari we Mwuka Wera wo kubafasha. Arangije arakomeza aravuga ngo kandi ndagiye ngiye kubategurira hanyu, aho nzaba namwe niho muzaba. Kwa Data hari amazu menshi yubaka ngo isuku tutigeze tugira gute. Hari umudugudu w'uburuhukiro etaje ubuseje ubundi mitingito yabaye igisenyi ntabwo amataje yaguye. Yesu iyo ntaza kugaragaza kwera kw'Imana byari bigenewe. Igisenyi umutingito wabaye ntabwo mwarebaga kuri televiziyo. Amazu ntiyasenyutse se yose akajya hasi? Ntabwo muzi ko n'abayasigaranye se bajyaga kurara hanze? Reka mbabwire bene Data, mu ijuru dufite umudugudu w'ubuhungiro, dufite amazu menshi meza, dufite umudugudu atari uwo kwa Gaposho cyangwa se Nyarutarama. Dufite umudugudu w'uburuhukiro tuzaruhukiramo, tukaruhuka imiruho n'imihata yo muri iyi si, tukaruhuka abaturoga, tukaruhuka inzara, tukaruhuka inzangano, tukaruhuka. Abandi bajya kurya akabenzi nawe ukajya kukarya, ibyo kurya uhita bigaragaza kwera kw'Imana.
kwikinisha ugaragaza ko yera kw'Imana uri umurokore. Nari muzi ko n'abarokore batingana. Uko niko kuri ibyo babwira n'ukuri. Ibyo mvuga n'ibifitiye ubuhamya. Ubwo murumva tubaye tujya hehe? Imana yamuhaye iturengere. Wisuzume wibaze ngo imivugire yanjye igaragaza kwera kw'Imana. Ese umugabo wanjye mugaragariza kwera kw'Imana? Umugore wanjye se mugaragariza kwera kw'Imana? Mwari muzi ko hari abagore n'abagabo barwana bwacya mu gitondo bakaza mu rusengero. Amagambo uvuga agaragaza kwera kw'Imana. Imyitwarire yawe igaragaza kwera kw'Imana. Imivugire yawe igaragaza kwera kw'Imana. Ese abaturanyi bawe bakubonamo kwera kw'Imana cyangwa bakubonamo ikindi kintu? Yesu ashimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ni ishimwe. Imana ni ihabwe icyubahiro. Imana itwambika imbaraga zo kwerwa. Imana itwambika imbaraga zo kongera guhinduka bundi bushya. Tugaragaze kwera. Tugiye gusenga Imana ndashoje. Muhumeka amaso yanjye dusenge. Umuntu uzi ko atagaragaje kwera kw'Imana ahagurukire ku birenge bye dusengane Imana. Umuntu uzi ko atagaragaje kwera kw'Imana akaba yumva umutima w'umucira urubanza, akaba yumvira ijambo rimutsinze, akaba azi yuko mu magambo yavuze atagaragaje kwera kw'Imana, akaba azi ko ibyo akora atagaragaje kwera kw'Imana, ahagurukire ku birenge bye dusenga Imana. Ahari uyu munsi waba ari wo munsi wawe wa nyuma wo kumva aya magambo utazongera kuyumva. Umuntu uzi yuko atagaragaje kwera kw'Imana ahaguruke, mushatse mwahaguruka nshuti z'Imana. Umuntu uzi yuko umutima iri jambo rimutsinze akumva yuko atagaragaje kwera kw'Imana ahagurukira ku birenge bye, abakozi b'Imana bamusengere, bamusabire imbaraga zo gutsinda, bamusabire imbaraga zo kunesha, bamusabire imbaraga zo kwera. Muhaguruke dusenge Imana. Muhagurukire ku birenge byanyu dusenge Imana. Mana umuntu rwose uraho yumva, reka mbanze mbabwire, uravuga ntugaragaze kwera kw'Imana, kamera y'umujinyi ikagutanga imbere, ukavuga amagambo adakwiriye, uri umukozi w'Imana, uri umukristo, ugatukisha izina ry'Imana, ntabwo bikwiriye. Yesu abahereza umugisha. Imana amahoro ibahe umugisha, kandi Imana amahoro ibambike imbaraga. Reka dusabe mwarimu aze asengere ubugoko.